mwakoranye na Evode ibiganiro naba bantu bose mubona bakuze bagiye bagira guta benshi banyuze mu biganiro byawe ariko sinda benshi kandi bagiye batandukana basanga bamuhemukiye cyangwa se ubuzima bwa batandukanye ariko nta muntu numwe ndumva avuga ngo kana karamemukiye kandi abeshe uyu mugabo rero yamfashe na urugendo urwo rugendo rwose narukoraga urumva nandukanye na Olivier nta kamera ngira najyaga njya kutira kamera kwa Pastor Fani akaniza aba yakoze akaniza Olivier akaniza urukumva Evode akaniza Evode aba Evode kuri nge turakorana ubwo rugendo rwose nubwo buzima bwose niyo mpamvu niyo munsi kiri kumwe mwumva dukora ikigano kitwa Gospel Vale tufungura channel iratangira ira boosting ukwezi kumwe umugezi namaze umwaka wose mpamvu nifuje gukora iki kiganiro ubu dufite 10,000 byuzuye ejo bundi ibyo 10,000 rero umuntu wese wafashe telefone ye agakora subscribe akiyabonesha mu muryango mugari ayi imana y'amahoro imuha umugisha ubukire icyubahiro n'ubugingo buhoro umuntu wese wafashe machine mu minsi yashize nabonye uwitwa Sabe yaraserebuye Emilio y'abantu bamusaboni ndahamya amagaze mu mbaraga z'ubutware umuntu wese wakoze subscribe kuri ya TV yahisemo neza imani muha umugisha byarakose abantu rero twagendanye urugendo muri ibyo 10,000 abenshi nago mbazi nukuri ariko ikigaragara ko ari abantu nyabantu ni commentaire bandika buri umuntu afashe ukoze ikigano umuntu akandika commentaire ni ikigaragaza ko afashe telefone yakagira gute akakureba akandika ya uyu awuwe nta kibazo uwo nawe biba binyereka imbaraga zo gusenga ko ngomba kumusenga nkamwihishurira imana ikamwihishurira buryo umuntu nagutuka pastor ubonye umutwaro wo gusenga kugira ngo umwuka wera amutaheho ngiye iyo umuntu ambwiye nabi mba mbonye ikiraka sibyo yo abantu bose naronse rero inshuti naronse nyinshi aka karabo ari mama witwa mama Noela uba muri Holland aka karabo nakawe kubera izihe mpamvu uyu mubyeyi imana imumugisha yarankunze mbona ko dukundanye kandi n'uyu munsi turatagendana urugendo mu gihe cya Pastor Theogene abantu benshi baramamagaye ariko bahita bigendera kuko niko bamera ubu haba haje banuza ba Theogene wa Theogene n'umuhanuzi bakamuhamagara akaza Papa King niko bamera abanyarwanda bagira umutima wo gushaka ubuhanuzi ariko hari umuntu mugumana uyu mubyeyi akakarabo na Yvette akakarabo na Kawe Eugenie akakarabo na Kawe Claudine akakarabo na Kawe n'abantu b'ishuti bagiye bagumana nanjye hari abantu rero bagiye bamfasha muri urwo rugendo rw'ubuzima uri kumva nkawe ntaza kurya ihene nkibagirwa umurizo ntawe ururabo rwawe wowe turi kumwe uru rwose n'insoza ndarugo ururabo n'urwawe n'ukuri umuntu wese wagiye amfasha mu buzima madamu buriya umugore wanjye mukunda kubi naze ndumuhe ndari umuhara kibazo sibyo uti muhaye uruhero urabo ubundi agira ukuri nk'uko Olivier ibintu atari kubona bikurya nta kintu mwasamuvuga hari abandi bantu batabarutse ntari kubona ukuntu mpa ururabo umuntu witwa Giselle Precious yari inshuti yanjye ikomeye sibyo ikomeye iyo ngeze hano mba numva narira yari inshuti niba hari umuntu w'inshuti yanjye ikomeye ibaho ni Precious naramukundaga pe buryo umuntu ni umwuka nawe ari kunyumva ibi bintu ngiye kuvuga abantu bashobora kuba umuntu ni umwuka nasinziriye mujye mwitonda aha nasinziriye n'umuryango we n'umwana we n'umugabo we ururabo n'urwabo pe Pastor Theogene ubona ko YouTube abagaburira n'ubu batagihumeka famiye ye ururabo nawo n'urwabo mukomere mu ntambara si yahura nazo mu bigeragezo byinshi bigiye bitandukanye ahura nabyo byose ururabo n'urwabo kabiri ndarugaruye umuntu wese ujya ungirira ishyari unyanga nawe ndarumuhaye ejo bundi ari umushuti wanjye witwa Irene si umuze yaravuze ngo ntabwo njye nzakunda umuntu utankunda
ngo umusaraba Yesu nazawunkorera ariko ariko eh bakiriho yada ikure igere ku 100 yego tuzasemwe kwakira ikombe yeto kiragi hembo bari ku babishate twabyakira aba bandi 10,000 buri muntu wese wasaboni yabishatse bwacya mu kwezi kumwe twabigezeho kuko niba turabana 10,000 tubare 5 wenda sibyo kuko hari ababiga telefone hari abiga abantu 5,000 buri wese ajya afata akabati ngiye gushaka abantu 10 byaba ari 50,000 uwo mwanya tubonye ako kanya buri muntu wese afuza ati ngiye kuya peni kandi ushatse kwanabikora izi kampeni yoroshye kwa ati mbo niba wumvisha iki kiganiro ukaba ugisoje tukaba tugisoreje ni nawe turi gusoza turi kuzana umusozo ukaba uzi ko wakoze subscribe kuri yada uzafate wihe pene zo gushaka abantu 10 bakora subscribe umuntu uhura n'umuntu afite telefone ukore subscribe tubone igihembo cy'100,000 natwe tugaruke dushimira muri commentaire muzayemo twandike ngati ngiye abantu 10 nabashatse ni ibintu byoroshye imana igumugisha kandi mu maro wacu no kuvuga ubutumwa bwiza yego amen Numvise amakuru aturuka isiyoni Umutima urahirimba kuko namenye ko imbohe ziba wowe Fata umwanzuro mbonye ndiyo nzira y'agakiza Turagushimiye wowe udukurikirana umunsi ku munsi kuri Yada TV Yada TV ni umuryango mugari, umuryango mwiza muryango Imana yaduhaye kandi urubuga rwiza rwo kuvugiraho ivugabutumwa nico cyonyine twarukoreye kugira ngo abantu bose bahabwe umugisha w'Imana turi kumwe rero na membre fondateur wa Yada Robert amahoro uyu munsi wakiraga abantu bose ni ngikwakiriye uyu munsi ndumubona ndumugest uyu munsi uri umugest Robert umeze neza ndumva ndamahoro ndashima imana imbere n'inyuma umuntu w'imbere ameze neza eh nubwo hari abantu mbona abanyandikira ku mantere ngo narinzi kuri umukristo ngo none mtanze uri umupagani ubwo nyine hari igihuba burase ubundi kigero cy'ubupagani umuntu agipima ati biterwa n'umuntu nuko atekereza ariko burangiye ntekereza ko wende rimwe nemwe kenshi abantu bibeshya hari ikintu abantu babayeho niba ari ubukristo cyane ariko bakarenga icyo bita ubukristo kahari nico nakwita gihe kuko usanga abantu bari guca imanza ku bandi kandi Kristo Yesu yavuze ngo ukise yaravuze ngo mbere gutokora ijisho rya mugenzi wawe yego manzi ukuru umugogo uri mu jisho ryawe kuke tukirengagiza no kubera iki na Paul yigeze kwandikira itorero ry'i Roma mu bicu 8 byaho arabwiye ati bene data nimugacirana imanza donc abahugura gucirana imanza bitewe nibyo barimo ariko icyo nemera cyo mu bwami bw'Imana guhugura no guca imanza n'ibintu bibiri bitandukanye ibintu bitandukanye guhugura umuntu ariko aragabanya umunsi niba norumeza society wenda tubamo zitubuza gukora ibi ngibi umuntu ubikoze muri twebwe kumukebura tukavuga ati ntuzongere cyangwa se nihazagire nukora nk'ibyuyu naga icyo ari icyaha naga ari icyaha umuntu umucira urubanza ryari igihe umubwira ngo wowe urakatiye burundu ntuzigere ujya mu ijuru rega ijuru se niruritanga kandi se uritanga nose ngo ngubaze roba ubu nabantu bari muri gereza bakatiwe burundu bazajya mu ijuru benshi tuvuze ibintu bidashoboka se benshi kuko muri gereza bakate burundu ugasaba imbabazi yego kuko ari ibintu bibiri hari twebwe dutuye ukwacu utuye ukwacu yego okay imana igumisha Robert reka twinjire mu kiganiro kari kanyusemo yego Robert iyi minsi nibihe urayibona uti iminsi nibihe ntagishya kibirimo ibi byose turi kubona twita iminsi nibihe ni byigarukamo mu buryo bushya bwivuguruzwa buriya imana ntago igigendera n'iminsi nibihe kuko imana ni igihe ni nyiribihe pastor uziko imana ishobora kuvugana n'abantu bakera ikavugana nabo uyu munsi ikavugana bijyanye na situation ziriho kamfata urugero rwafi ku minsi nibihe warumbajije na bintu byose mubona biri mwisi biba biri bishyashye oye ubundi byose byararangiye byose ni bya kera nani ubuhanuzi bushya bukiriho aha ni ibintu biba byigarukamo byisubiramo ahubwo byigarukamo bitewe na situation y'ubuzima igize gute igezweho yego okay
Watangiye urugendo rwa YouTube, watangiye urugendo rwivuga butumwa cyangwa se rwo bunyamakuru meruka mu minsi yashize nako kubona ku ma radio menshi ku ma TV atandukanye wagiye yakorera birangira rero utangiye urugendo rwo gutangira gukora ivuga butumwa reka byite ngo ni ku giti cyawe cyangwa se ni ku rwawe ruhande kugira ngo kuri platform yawe kugira ngo ukore content noneho yawe nawe wifuza ko wabwira abantu urugendo rwa YouTube warubonye ute urugendo rwa YouTube ntangira kuyimenya nayimenye 2018 oya hungaho neje undi 2021 oya leka nkubwire ntangira kuyimenya bwa mbere na mbere nyimenya nayimenye 2018 nyimenyeshejwe n'umuntu witwa Brazil wo kuri za burishye ni mushya nyine ariko ndi kuvuga ngiye aho natangiye kuyimenyera burya nko muri gospel umuntu usa nk'uwazanye ibintu bya YouTube ni Serene Serene wo kumuka abo baje nyuma bra Serene yigaga muri America je pense ava yabiza bifitiye amakuru niyo we usa nk'uwabizanye ariko agenda yinforma nabandi bagenda babimenya noneho ngerekana ivuge ngiye njya kumenya YouTube njya kwimenya bwa mbere nayimenyeye kuri Zaburi urabona kuno bakoraga ibiganiro noneho abahanzi bakajya bajya mu biterane Zaburi shya ikajyayo umuhanzi yaba afite indirimbo yes umuhanzi yaba afite indirimbo shya kugira ngo bayinyuzemo ngo Zaburi shya akavugana na Brazil naho rero bwa mbere namenye Zaburi nani YouTube icyo gihe rumba nsengera n'indira kuri ADPR nari umuhanzi indirimbo zarimba imana nkuri giterane bisaba ngombwa ko ushaka umuntu dukorana mbwira uwitwa Joel wo kuyoboka imana icyo gihe namwishyuye ntiyaza aranga yanga kuza bari abami icyo gihe utabavuga ariko ubwo ashobora kuba nawe yarabuze umwanya kuko icyo gihe baga bashakishwa akaba yaragiye ahanga babwa ari benshi noneho mvugisha Brazil Imana imuhe umugisha bura niyo mpamvu ubona tukigendana nk'inshuti yego n'iki kiganiro urashobora kuza kukireba ndamuganiye ushobora kuza arambwira ati ndohereza uwitwa Thierry araza dukora icyo giterane n'abamarioneri n'abandi banshyira kuri YouTube bwa mbere na mbere noneho umuntu wese udukurikiye iki kiganiro tujye gukora araza kwibazamo ibibazo najya yibaza iyo uhuye n'umuntu ufite YouTube aje kuguha ikiganiro kubera ko hari amakuru y'uko YouTube ihemba igize gute uhita umubaza ngo nge nashinga YouTube gute umuntu wese buriya nawe twakira iyo musoje avuga ati YouTube ni gute aha ni YouTube yanjye yazamuka gute abadukurikiye muze no kudukurikira muri iki kiganiro mushobora kubafasha uburyo nawe wagira YouTube yawe yego ni imbogamizi zibamo n'urugendo rubamo ni rurerure yego hanyuma birangiye finally urumva turavuga nacyo giye fungura YouTube ariko nyifungura ari imiziki yanjye nashyiragaho banyigisha uko bayifungura nk'umuntu uri umutawuniye cyangwa se uri intellectuel ndabifata mbishyiraho ubwo nibwo natangiye kujya kuri YouTube none ubwa kabiri nanone nakirwa n'uwitwa Murungi Sabe wayisimbi amaze kunyakira dukorana ikiganiro niwe usa nk'aho wamfashije nawe kumbwira ati ariko kuko naramuganirije nabwira ati niyumvamo umwuga w'itangazamakuru niga segonderi nakoraga ibingibi sibyo arambwira ati niba ari passion yawe wagira gute watangira ukabikora ati ni byiza ati ubuzima dufite ni platform na Sabe nawe ndamushimira kuko urumva nk'umuntu naganye courage hanyuma nyuma mura n'uwitwa Chita Julius Chita urumva yari inshuti nari nyitangira ngira ukuntu ngira amaraso y'igikundiro ukuntu na Chita dukorana ikiganiro icyo gihe ntawarambwira ati wabikora kuko numvaga nyine mfite inyota ya mikoro nshaka kugira mikoro ndabitangira rero ubwo numva navuyeyo mpita ntangira YouTube ntangira kuzajya nshaka uko nayikoraho
urwo rugendo murano witwa Isanoel Kanijabo. Abantu baramuzi wo ku Mavuta TV. Turahura arambira urumva ni inyota nari mfite yo kubikora. Prezida anyeretse uko bafungura YouTube muye na Sabe arambira ati wabikora niba ufitemo passion ama n'ubuhamya bw'ukuntu yavuye kunuza kugiheje pense akajya gufungura Simbi TV. Ndavuga nti wawo. Byakunda. No finally murano witwa Isa Noel Karenejabo. Ndamugisha inama arambira ati wabikora atari kubira gusaba kumanza kugira experience YouTube isaba ibi nibi nibi isaba ibintu byinshi cyane arambira ati rero ngugira inama kugira ngo ugire experience manza ushake cano wakoraho aha icyo gihe rero icyo gihe ambiye ama iyo nama ngiye na approaching umudamu witwa Selene kumukwi ndavuga ariko numva afite impano yo gukora ibiganiro n'iki byose arambwira tuzaze duhura icyo gihe duhura kuri Legacy turaganira tugira na contract y'akazi turakorana mu gihe twakoranye Imana ishimwe kandi Imana imumugisha niwe muntu wa mbere wampaye contract y'umushahara urikumva kandi akampemba neza tuba turakoranye Serena arahemba neza pe tuba turakoranye biza kurangira turangizanyije contract twari dufitanye none ntangira urugendo rwanjye ya kurutangira icyo gihe natangiye umuhungu witwa Olivier wazabiwe aha uyu abamuzi numuntu uri gukorana n'uwitwa Meshake muri no misi abakurikira ibiganiro by'umuhanuzi Meshake uri amuhungu bamuyoborera ibiganiro wazabi ni shuti yanjye numuhanzi urumva twari tuziranye mbere ariko akaba afite kamera umuntu yamuhaye arambwira ati Robert ko nkuzugira umunwa waje tukafatanya urugendo kofite kamera waje tugafatanya urugendo njya kumureba noneho duhamagara umucurabwenge Isa Noel duhurira mu mugi Karenijabo turaganira tumubwira ibyifuzo dufite aratubwira ati mwabikora mukore gospel mukore ibingibi uri kumva hari ikiganiro nari mfite ahantu najyaga nkora muri Celebs magazine kuko mvuye kwa Serene nahise njya gukora kuri Celebs magazine kuri Flash hari ikiganiro nari mfite urikumva kitwa Gospel sibyo Gospel Talk donc tuvuga kuri Gospel byamamare abastari ibintu byose ni naho nagutumiyemo mvuga muri aha sasa muri Gospel Talk arambwira ati rero nkagira ikiganiro wakoraga muri Celebs magazine uvuga kuri gospel ushobora kucyagura Olivier mukajya mukorana tukora gospel talk none aduhane igitekerezo buri isa agira impano n'abantu badukurikiye mumenye ko za burishya ni igitekerezo cya Isa Noel yari ya isa ayiha Brazil aha isa agira impano zo kwandika ukuntu n'umwanditsi w'indirimbo donc afite ubwenge bw'Imana Imana yes aleona maudio yawe menshi aha sasa isa aratubwira ati rero mushinge cano icyo gihe dutekereza amazina bura kubona n'izina rya cano naryo n'urugamba proje ni ubundi umuntu udukurikije ushaka gufungura cano hamanze icyo bitiyerekwa ry'izina ugiye gukora iki ubu aba bantu bose n'aya mazina y'amacano mwagiye mubona ndaza kugera ku nshuti nagiye mbona noneho muri YouTube zagiye zimfasha no mu bitekerezo kugira ngo ubone izina ni ikintu gikomeye tushaka izina twashatse izina guhera mu gitondo finally turangira tubonye ryitwa umugezi ubwo umugezi yari yaca no ya Prince Robert Rwanda uri kumva nafunguriwe na Plaisire ya kera yari maze kugira abantu 800 Olivier arangatireka duhere kuri iyi ngiyi ariyo tuyizamukiye duhita duhindura izina ryitwa umugezi TV twatekereje umugezi TV nk'isoko donc urumva ryari isoko y'amazi bati ihereza abantu aha urumva ko ryari izina ryo mu mwuka bamwe bati hari hagezweho ikintu by'ibishego bati ko mwazanye cano y'ibishego sinzi n'uri kunyumva neza ariko twebwe vizio yari isoko nziza sasa iryo soko mfunguye rero ngiye n'uwitwa Olivier hagiye haza mikitwa ibitengu bisiba ya soko
isoko izamo ibitengo mu buryo bwinshi ariko burya reka mbwire abantu badukurikiye umuntu satani namuhagurutsa kukurwanya ujye umushimira kuko abahagaze mu mbaraga zo kukugeza aho ushaka kugera nubona umuntu akugirira ishyari ni imbaraga zikwereka ko ukwiye kugumya gukora kugira ngo abone akazi ko kugira ishyari uri kumva mushumba mwiza nubona umuntu akugirira ishyari ujye umenya ko ari kuguha akazi ko kugira ngo nawe ugumye abone akazi k'ishyari kuko udakoze ryagabanuka kandi bibiliya iravuga ngo umurozi nakabe muri twebwe ariko ntigeze ivuga ngo umunyeshya ari nakabe muri twebwe abanyeshya ari bajye baramba kugira ngo babone iby'Imana ikora ubwo Olivier tutangira gukora na turagendana Imana iradufasha na monetization iruhije twabonye monetization mu mwaka wose kugira ngo tubone monetization mu mwaka wose niba hari umuntu twavunikanye rero kwavunikanye na Olivier yegegegege Olivier Imana imuhe umugisha twaravunikanye nimvuga ngo twaravunikanye navaga hano hanindera twicaye nkaje gikondo n'amaguru ahano kubita kuri pefa ngiye kureba Olivier akava igikondo n'amaguru aho yaratuye akaza hanindera n'amaguru akanyura nta kintu turiho kane n'injenyeri buriya Imana ara nk'abavuga butumwa baba evangeli ba muri prosperity gospel bajya bakunda kwigisha abantu bakavuga ati ugiye kuva aha ugera hangaha nibyo Imana ikuvana hanika kugeza aho ngaho ariko urugendo rwo kuva aha ugera handi habamo ibintu zigu byishye kandi muri ibyo bizigu nubwo wabumeze neza isi ishorewe n'ibintu bibiri habaho kurira hakabaho no guseka nabakire bo nabano bantu bakire baba mu buzima baba bari kurira mwegwe mukabona ko ari abakire niko Salomo umugabo w'Imana yanditse ijambo rikomeye aravuga ngo hari umuntu arira akaba n'igyaseka ni urugendo rw'ubuzima kuva baba tubyaye kugeza dupfuye ushaka kugere ku rwego runaka rwo hejuru ukungana niko nibazo byawe bigenda bigira gute bingana kandi ikintu gitangaje ibibazo biza mu buzima bwawe bingana n'urugendo rwahugeze Bibiliya igaragaza mu ja w'Imana wari uri kumwe na Elisa mu bahanuzi ngo baratetse inzara yabishe ngarangije ngabonye uryo ari bikiye ngo ajya gusoroma imitangaraza ashyira mu ntuza ntabwo yari abaroza ahubwo yari afite inyota yo kugira ngo barye byishe yaravuze ati kuba turi kumwe na Elisa arabihuma katubyagure sibyo ariko hari n'igihe dushaka kwagura ibintu bimeze nk'imitanga aha exactly rero Olivier tugenda n'urugendo runini twajyanye mu makontra mesha agiye atandukanye kugira ngo tubone uko tumonetiza mu makwe tugakora ubukwe bw'abantu tutazi gufotora ariko tukakora kugira ngo dukore gusimana ishimwe reka nabyo twari tuzi urumva Olivier n'umwubatsi nari niviriye muri business ndi umucuruzi twese nta muntu numwe wari ubizi nize nari nize uburezi sibyo intigi zitwari na geography n'uburezi naho byari bihuriye yuri kumba ubwo ariko turiya miniya pe kandi twabikoraga neza abantu baradukundaga nuko satani yajemo hari umuhungu umwe Imana izamuha agakiza yaraduhagurukiye koko ubu nabonye ko izina ryarashyizwe ngo ni pasteur araduhagurukire twashyiragaho ikiganiro kuko icyo gihe na Olivier twaje guhura n'uwitwa Pastor Fanny sibyo Pastor Fanny abantu baramuzi hano kuri social media icyo gihe nawe yari ari muri struggle ya YouTube no ndamutumira ngo aze dukorane ikiganiro nari nabatumiye ari ababyeyi babiri buriya umuntu muto yanakubwira ngo uze umfashe ujye umwumva kuko hari igihe uwiteka bazamugeza ahandi hantu hakunda nubona niba uri umuproduce ukabona umuhanzi arakugannye mutoye wimujugunya ngo ni ukuri kumwe n'abantu bakuze mufashe there is one time Imana izamugira up ukamukenera njye mfite ingero z'abantu benshi banze kumfasha nkeneye ubufasha uyu munsi bambwira ati ngwino udufashe njye rero ntago nanga kujya kubafasha mitanjyayo mu rwego bura niba ari ikintu kinezeza basa gukora revenge nziza ni ugufasha umuntu utarashatse kugufasha ni success
eh cyangwa se guha umuntu wakwimye wowe ni success ndabigishimira aha icyo gihe Pastor Fanimani mu mugisha kuko nawe twagendanye urugendo namuhamagaye n'undi mu pastor twa kanere kumuvuga nawe n'umudamu ukomeye hano muri social media kamwihorere ndabatumira mutumiye uwo mudamu arambiye ati nago njya nkora kuducano dutoye ndababara ndubwa waranga gukora kwica none oya se bivuze iki cyangwa se bisobanuye iki si ubwami bw'Imana sivuga butumwa nenge n'abavuga butumwa benshi ubundi kintu kikubwira kugiye kukurangira ni ugutangira kwanga gukora umurimo w'iyaguhamagaye ngo ufite abakristo bangahe mwitorero bakagutumira ngo hose donc ugasanga yigiza cyo kwishyira hejuru bibanzizwa no kujya Pastor Fanny araza asanga icyo gihe twakoreraga hano Iremera munsi ya CSS aha arano twasinye contrat baraduhaye location dukorera uyu mubyeyi nawe Imana imumugisha ari abantu tuba twagiye duhura nabo mu nzira ubu ngubu ushobora no kuba nta mwibuka neza exactement ariko ahantu ari be bless mami umuntu wamaye ahantu wo gukorera no kuri ndamushimiye twarakoranye hafi umwaka wose yaraduhaye ahantu wo gukorera ubwo Pastor Fanny duhura nawe agize gute nawe ari gushaka ubuzima nabwo ariko umushumba umuntu yagufasha yari yaragiye afashwa n'abantu bakajya bamwiba kuko no muri ibi bya YouTube hari igihe uhura n'umuntu aho kugira ngo agufashe cano yabona uzamutse akayinyereza cyangwa se ugasanga ntaga gufasha bingana nuko aha Getsimani yes none umuye nawe yarambiye ati banyibiye cano buni nkunda kugira umutima w'ibambe ndavuga yo urumva nayo imaze kugira experience nariko nagufasha turafatanya urugendo urukumva video wa mugezi na Pastor Fanny turagendana dongo turagendana urugendo Pastor Fanny turakura tugeze ku 2018 na musezanye no gati rero nugera ku 2010 nzagusezerera tugezeho ndamusezerera ubwo urumva nawe ahisa akomeza urugendo rw'ubuzima burana ubwo ariko iyo duhuye akesha kuri kuba ati Imani gumugisha ubwo aho ngaho isa aracyagaruka mu buri bwa buzima bwanjye aracyari inshuti buri isa ni inshuti yanjye yakoraga kwitwa Max TV Max Med noneho arambwira ati brother iby'umugezi dutangira kugenda duhura n'intambara ku monetization hajemo wa mutanga muri yanuza muri mu mugezi hazamo umutanga uyu mutanga rero waje munti waraducungaga twakoze ikiganiro twabishyize hombi urabizi iyo wagize ibiganiro ku macano abiri bara umuntu ashatse ya reporting ariko nimukaje mubikora mwa ubwo ndabivuza ariko ari abantu bacha kubikora uri kumva none wa mutango kwicara wacunga mu mugezi twashyizemo ikiganiro twagishyize nahandi hantu agahita reporting mu gitondo nabyo kandi bari message mbi ibaho naki reka mbabwire n'umufite cano ariko hari ibintu bigenda biguhungabanya mu buzima uri kumva hari ibintu bigenda biguhungabanya mu buzima ariko niba ari message mbi nime nibura niyo mbonye email kuri telefone yanjye mita nkubita isengesho narayireba kubera nakire use content zigera muri zirindwe kuva nangiye YouTube ndi mu bantu ba mbere bakire use content kandi uyu yakiriye ibikudindije amezi atatu kuko ubwo barakubwira ngo muri amezi atatu situguhemba muri ayo mezi atatu nuko uzajya ukorera ubusa muri ayo mezi atatu ikitwa recommendation hari n'igihe bakubuza kwa uploading akakubwira ati tugwaye amezi abiri yo kuba utagize gute uta upload ubwo urwo rugendo abandi babagize gute bagusije ari na mpamvu nifuje gukora iki kiganiro abantu benshi bajya bakunda kubaza ko soroba kuki udafite cano nkuru kuri umunyamakuru mukuru abandi bashobora kuba bujuje 10,000 ijana miliyoni wowe biti n'urwo rugendo nagiye mpura narwo wa mutanga reka nkwite umutanga nanze kuvuga ukaburankubise amagara Olivier sha bara umutangura duhana nyushyizemo uburoza yamazi ndabona ari kurura ibi biryo biraroze Olivier rero umwana wiviri cyangugu ushaka amafaranga arambwira ati roba bivuyemo sinzakora ibintu bitagira iki inyungu sigara n'umugezi wawe kandi ndamushimira n'ukuri pe hari umuntu mubana buriya niba ngira inshuti nyinshi ariko mu nshuti nagiye mbana nazo nkaramba n'igihe cyazo ni abantu bavugisha icyo bita ukuri sibyo abantu bavugisha icyo bita ukuri niba udukurikiye ukaba uri umuntu uvugisha ukuri umukara ukaba ari umukara Pastor urabizi ko nanjye ikina yari umukara
ikintu yari umukara ndavuga ati iki kintu ni umukara bani ryo kumbwira ngo ngurifi nini hari abantu bagera ku mafi manini hari abantu bagera ku mafi manini bakaba ati batazankubita niba niba umukara umweru ni umweru andi marubati yego ndashaka ngo twihute ubwo rugendo urumva ubwo rugendo abantu bamaze kurusobanukirwa yego na urumva turanda narucumbitse umugezi uvuye umutanga inshuro zi by my reuse content is enye uricara bamaze none horeka nture undi umpamba aha icyo giye rero naricaye cyage nakubwiye nari gukorana na Pastor Fanny turaganira ndabwira ho Pastor mfite vision yiyerekwa n'iyo yivuga butumwa ariko mu muhamagara Imana impaye kuko buri muntu wese agira umuhamagara Imana imuhaye niba ari ikintu kibi kibaho n'ukuba mu buzima bwo mwisi ukazarinda bagutaba utaramenye ikintu Imana yakuremeye kumarira abandi niyo esheke mbi ibaho buriya twese tuza mwisi Imana idufiteho umugambi n'ibitekerezo byo tuzamarira abandi nge rero ngira vision mu bwami bw'Imana ndumwigisha cyangwa se preacher teacher urikumba ndumwigisha ndabwira pastor wowe urumuhanuzi ngende umwigisha ndumva tugiye kugabana amasoko ukomeza urugendo rwawe nanjye nkomeza iki urugendo rwanjye nge kuba umwigisha none mu bwami bw'Imana mu kwigisha nge umurimo nkoramo nuwuhe nukwigisha abantu b'Imana ariko nanababyara babyaza ubutumwa bwiza biravanga bahinduye beshi gukiranuka bazaka nk'inyenyeri niyo mpamvu ubona donc inspiration yanjye ari ukurwanya ibyaha no kwigisha uko umuntu yava mu byaha akajya mu nzira y'umurongo wo gukiranuka ndicara rero nekereza izina na kuko numva nafashe umwanzuro yaca no ndayireka nubira hari rwose ifite 2788 iri monetize ariko yaje mu mutanga aha bafunguye indicano hari jambo korali yitwa Holy Nation yigeze gukoresha igiterane yitwa Yada ndaryumva njya gusacinga Yada bisobanura iki Yada ni kiye gisobanura urumva donc kumwe na kumwe ngo president inshuti yanjye ni yari muyobozi wa Holy Nation kubyohereza nyine nkahita mbona ahita gushaka izina yitwa Yada what is the meaning sacinza Yada sanga ngo nukuramye Imana n'umutima wawe wose uzamuye amaboko tafuka iri zina rijyanye nuko ngize gute nekereza iri ni rijyanye n'iyerekwa ryanjye ndavuga ati ngiye gufungura channel yitwa Yada TV uyu munsi ikintu gitangaje abantu basigaye bamamagara ngo Yada bitangiye kukumva ngo Yada uri kumva nikikubwira ko izaburi Yada bo mbafunguye channel yitwa Yada nyifungura byari byagenze gute rero umutanga ari wohereje reuse content kuri ya indi kandi ubwo iyo bakutwaye nuza monetization cyangwa se bagukubise reuse content niyo warufiteho n'amafaranga yose bahita bayatwara dicara ikigano cya mbere nashyize kuri Yada nahamagaye umuhungu witwa Muvunyi wo kwa Pastor Fanny ndabwiye Muvunyi ngo ino hano umuntu nkuri iki ndabwiye ati ngiye gufungura indi channel none nkuri ikiganiro cya mbere niyo muntu wa mbere twagikoranye bati kama mbaya mbaya icyo gihe rero narahuye n'undi muntu nshimira cyane naza kumwibagirwa kuko mushudo umuntu wese twagendanye urugendo nazanye ururabo ururabo kurubona umuntu ndaza kuvuga hano n'undi ntari buze kuvuga wese aze kumenya vate akanje naka we ubwo nkuko navuze Olivier akanaka Olivier akagaka naka Brezile akanaka Isa akanaka Sabe akanaka Chita donc urabona nakababi buri muntu wese araza ko aha arunufate ukoko ubwo mfite undi muntu w'ingenzi muri ibi bintu bya YouTube wamfashije witwa Alphonse umuntu wese w'inshuti zangiye wahuye n'ibibazo bya YouTube Alphonse mamaze kumumenya ni muganga wa YouTube umuntu wese ufite ibazo bya YouTube areba Alphonse kandi arakuvurira ukataha ukize ubwo rero nari naramenyanye nawe nk'inshuti twaramenyanye ndamubwira arambwira ati Robert rero ibyo bintu byari use content n'ubundi iyo channel yaratubanywe yihorere fungura indi yagiye mamaze
ngira indi shuti yanjye ngiye guha akakarabo ubwo ni kugenda ubwo natangiye gutanga indavu ubwo umuntu ndaza kuvuga wese aze kumva ko afiteho agapolitiki hari umumama pe kuna abantu bavuga ngo mba munsi y'amavuta ya kana usije ko mugambi bw'Imana twese turi munsi y'amavuta ya Kristo n'umutwe dutekerereza ariko hari umuntu ugufasha mu bwami bw'Imana mama Clarisse Belgique eh twatuganira cyane twaganira twungurana ubwenge ni umudamu Imana yafashe bagage y'ubwenge bw'Imana ibutsindagira mu bwonko bwe bien arambwira ati Robati kujuvuga nka kumva tujya kumenyana nakoze ikiganiro mvuga ukuntu aba bantu batanga ubuhamya bwa divorce ku ma YouTube basenya imiryango arambwira ati wafunguye channel yivuga butumwa uyu mubyeyi I love her ndamukunda pe buriya niyo natana nibeshye ngo ngatana niwe muntu wa mbere avuga ati ndagufatira yitatu wowe ntuzancika wowe ntuzancika paka tugeranye mu ijuru mujye mugira inshuti nkizo bra pastor kudukeneye inshuti ya nshuti biyawe iba wowe mu gihe ubabaye ndamukunda pe officer aha ubwo abantu ndajya mvuga hano bose rurabarebe Alphonse na ni mu gitekerezo cya mama Clarisse mu gitekerezo cy'abandi bantu bose ibitekerezo byabo byifuzaga ko fungura indi cano kubera ibyambagaho ndayifungura rero yitwa Yada ndayitangiza nangira gukora ibiganiro bijye bitandukanye icyo gihe urumva gukorera abandi bantu nari narabivuyemo ariko mpura n'undi mugabo nkunda ninza kuvuga abantu nkunda ni benshi umugabo witwa Evode wo kwisezerana Imana imumugije numugabo nagiriye umugisha pe numugabo nagiriye umugisha nawe naza kureba iki kiganiro akacyumva n'umuryango we bumve ko twafatanyije urugendo n'abantu babana nawe reka mbabwize ukuri buriya pasi ushobora gukundana n'umuntu ubuzima bukakujyanisha aho ushaka nawe bukamujyanisha aho ubishaka ariko niba hari umuntu w'imfurubaho Evode abamo umuntu abantu mudukurikiye mwakoranye na Evode ibiganiro n'aba bantu bose mubona bakuze bagiye bagira guta benshi banyuze mu biganiro byawe ariko sinda benshi kandi bagiye batandukana basanga bamuhemukiye cyangwa se ubuzima bukabatandukanye ariko nta muntu n'umwe ndumva avuga ngo kana ka yaramemukiye kandi abenshi uyu mugabo rero yamfashije na urugendo urwo rugendo rwose narukoraga urumva nandukanye na Olivier nta kamera ngira najyaga njya kutira kamera kwa Pastor Fanny akaniza aba yakoze akaniza Olivier akaniza urukumva Evode akaniza Evode aba Evode kuri nge turakorana urwo rugendo rwose n'ubwo buzima bwose niyo mpamvu n'uyu munsi tukiri kumwe mwumva dukora ikiganiro cyitwa Gospel Valley tufungura channel iratangira ira boosting ukwezi kumwe umugezi namaze umwaka wose mu kwezi kumwe yari yobebaye monetize nkora ni ibiganiro n'uwitwa Thomas ngo nawe nawe afite akantu nawe afata akantu mu kwezi kumwe yari boostinze ndaba monetize irangira kubitira turi wa mutanga kuko YouTube itaba ahantu hihishe wa mutanga aravuga ati ndakumena uragaruka yacu no babarayifunze afgasa mu mana barongera bankubita meza atatu ubwo ya nayifunguye tumaze umwaka dukora mu kwa karindwi babarandangije bama meza atatu nyine ndayategereza arangiye barongera ramonetiza ndatangira ndakora imana ibana nangi bana nange ariko buri imana ifite ukuntu ibifite urugendo rwayo mu kwezi kwa gatatu imana yifunguye mu kwa kane mu kwezi kwa gatatu nibwo yamagamo ira message yitabaruka rya Pastor Theogene sasa rero maze kuyitambutsa urumva izi social media zikugeza ahantu utabasha kugera abantu baramenya mitanongera kongera nunguka izindi shuti wansengeye wamfashije wagize gutererere mbire n'abantu babahanuzi n'abandi bantu babona abantu babagannye ngo babasengere uri kumva bagahita basa nk'ababiyambura buriya umuntu niba akugannye ngo umusengere abagukeneye hanyuma namwe muza gusengesha reka ubwo ndavuga ku mpande zombi hari umuntu ukugana ataranavuga n'ikibazo cye ngo mafaranga ubwo niba umuntu yaje mu mutima nama watavuga ati mfite ituro ryo kujya kureba umuhanuzi wiya mwaka ubwo ntaya afite ariko namwe mujya kureba abahanuzi mufite uburyo bwo kubareba nimubaha ituro rituma bashobora gutuma donc umurimo wabo ukora buriya pastor reka mvuge iki kintu nyishyireho umucyo nicyo ngezeho cyamfashije nacyo kubaka kuko nicyo kintu nakuyemo kamera nabwo ndaza kushimira abantu bose bamfashije
bane inkunga kugira ngo mbone ibikoresho byo gukora YouTube kuko muri iyo myaka yose nirwaga nzenguruka nene narabuze kamera nta gikoresho na kimwe fite ubwiyo tuvuga kamera ijyana n'ibikoresho byose bihagarara miliyoni ebyiri mikrofone ama receiver amabuye ama memory card ama tripod imashini zo kweditingiraho internet donc iyo bagage yose kugira ngo ufungure nibura YouTube ihagarara miliyoni ebyiri yuri safe kugira ngo utangire kugira gute uyikoreraho mu investisa message itambutse abantu baranyandikira uribuka wajya guza kundira telefone yenda guturika wansengiye wamfashije nkakugisha inama nk'umushumba bikore hiki urikumva nkagisha inama Clarisse wanje nakubwiye wa mufuti wanje tugendana nkuko mu Kristo yajyanaga na bamwizerwa mu rugendo akambwa akamina amaze imana mu mugisha naje kugira n'indi shuti yitwa Bosco da Book TV aba muri Canada nawe numuntu wigisha ubwami bw'Imana nawe muhaye ururabo nguru dore ururabo rwe nguru donc tugendana urugendo babantu hazamo umubyeyi umwe aba mu bubirige angira inama arambwiye ati numvise uvuga ko ufite ikibazo cya kamera nari mubwiye ni rero nagize stress ndumva ndi gusha nabuze ukuntu mfasha abantu gusenga ndava kuri telefone ambwiye ati rero numvise ufite ikibazo cya kamera abo bantu bari kuza bakugana babwire ko ukeneye kamera bagufashe kuyigura sibyo hanyuma uhindura uburyo bwo kubasengera ujye ukora ikiganiro kisengesho n'umuntu nakikubaza ukimuhe acyumve ahubwo nagisoza aribwo aryizereremo nagisoza icyo atumvisha ari cyakubaza naho amatwa azaturika kubera kugira gute uzanapfa urumva uwo mama yari amaye igitekerezo nawe urabimbwira kuko nari maze kugira nka stroke mbona abantu benshi bamagara wadusengeye wadufashije kandi ni byiza ndashimira n'Imana hari abantu Yesu yakoze imirimo muri ayo masengesho ku muntu akubwira ati narabyaye ubumaze kugira abana batatu bavuye muri ya masengesho bizeye hari n'undi mu mama ejo wundi yamamagaye ari mu Bugesera avuga ati ziko bya bintu bikora byarakoze rero donc gusenga kugira umumaro iyo umuntu asenganye umwete sasa hahitaza mishoti rero undi mama ubwo najya nkurahagara umugaya teturaga ngaka bamwitivete yaramfashije n'abantu bagiye bama amafaranga mwese ururabo n'urwanyu fata ururabo rwawe umuntu uzi ko yakoze kuri word limit cyangwa se agakoresha mobile money nashaka inote y'igihumbi fata ururabo kandi mu mbaraga z'ubutware bongeye kubatura kuko umuntu yakubibyemo aba bongeye kubabyemo bigiye kubahesha umugisha umuntu wese wafashe telefone ye akandikamo akanyenyeri cyangwa akandikamo kugira ngo mbone aho ngeze uyu muntu mpagaze mu mbaraga z'ubutware bwo mu ijuru ndaye kumwaturaho ibintu bitatu kandi uwiteka aranyumva bibiri yivuga ikiravuga ngo ubwo dukorana n'Imana ntabwo ari Imana ibimbwiye ariko Imana irabishyigikira kuko umwuka w'Imana uri muri njye uyu muntu ugiye kumwatura ibintu bitatu Imana y'amahoro yo mu ijuru azarinda ava mu by'umubiri ari umukire icyo ni icya mbere kabiri azatabaruke namara gutabaruka araganwe abera bose kubana na Kristo bugingo buhoro cya gatatu abazamukomoka igisekuru cye cyose shemetraje twari yose zamuvamo izaraganwe na Kristo kabiri izamuhubukire no kurama bimwatuye mu izina rya Yesu ubwo nundi muntu wumva ari muri ubuzo mbaraga zo kwizera akumva iki kiganiro akabikora akafata akanyenyeri akakanda akanyohereza amafaranga Imana imuhe izo mbaraga babantu bakati ibintu umuntu avugira kuri YouTube bajye muhamanza bumva ikiganiro cy'impamvu umuntu arivuze sibyo ushobora gukata gutyo agahita avuga ngo uri gutanga ubugingo ngo baguhe amafaranga no ndi kuvuga mu mbaraga z'ubumana isumba byose ni ukuri aba bantu iyo batabaho nasi nari kuba mageze barakoze Imana ibaho umugisha bikoresho ndabifite ku bushobozi ndabura receive ariko nayo Imana izayima ndabizi sibyo nanahembwa nkayigura urwo rugendo ubwo ngeze ku bantu bagize gute batangiye kwinjira mu muryango mugari wa Yada tugeze kuri Yada noneho nahigeze uyu munsi mpamvu nifuje gukora iki kiganiro ubu dufite ibihumbi icumi byuzuye ejo bundi ibyo bihumbi icumi rero umuntu wese wafashe telefone ye agakora subscribe akiyabonesha mu muryango mugari ayi Imana y'amahoro
imuha umugisha ubukire icyubahiro n'ubugingo buhoraho. Umuntu wese wafashe mashini mu minsi yashize nabonye uwitwa Sabe yaraserebuye Emilio y'abantu bamusaboni ndahamya magaze mu mbaraga z'ubutware. Umuntu wese wakoze subscribe kuri ya TV yahisemo neza, yahisemo neza, Imani imuha umugisha yarakoze. Abantu rero twagendanye urugendo muri ibyo bihumbi cumi abenshi ntago mbazi ni ukuri, ariko ikigaragara ko ari abantu nyabantu ni komanteri bandika. Buriya umuntu yafashe ukoze ikiganiro umuntu akandika komanteri, ni ikigaragaza ko afashe telefone akagira gute akakureba akandika. Wowe nta kibazo, uwo nawe biba binyereka imbaraga zo gusenga ko ngomba kumusenga nkamwihishurira Imana ikamwihishurira. Buryo umuntu nagutuka pastor ubonye umutwaro wo gusenga kugira ngo umwuka wera amutaheho, ngiye iyo umuntu ambwiye nabi mba mbonye ikiraka, sibyo? Yo abantu bose naronse rero inshuti naronse nyinshi. Aka karabo ari umama witwa Mama Noela uba muri Holandi. Aka karabo ni akawe. Kubera izihe mpamvu, uyu mubyeyi Imana imuha umugisha yarankunze mbona ko dukundanye kandi n'uyu munsi turacyagendana urugendo. Mu gihe cya Pastor Theogene abantu benshi baramamagaye ariko bahita bigendera kuko niko bamera. Ubu haba haje banuza ba Theogene, wa Theogene n'umuhanuzi bakamuhamagara akaza Papa King, niko bamera. Hari abanyarwanda bagira umutima wo gushaka ubuhanuzi ariko hari umuntu mugumana. Uyu mubyeyi akakarabo nake, Yvette akakarabo nakawe, Eugenie akakarabo nakawe, Claudine akakarabo nakawe. Ni abantu b'inshuti bagiye bagumana nanjye. Hari abantu rero bagiye bamfasha muri urwo rugendo rw'ubuzima, uri kumva? Nkawe ntaza kurya ihene nkibagirwa umurizo. Ntawe ururabo rwawe, wowe turi kumwe rwose n'insoza ndarugo ururabo n'urwawe. Ni ukuri umuntu wese wagiye amfasha mu buzima, madamu buriya umugore wanjye mukunda kubi naze ndumuhe ndarumuha nta kibazo, sibyo? Uti muhaye uruhe rurabo, ubundi agira ukuri nk'uko Olivier. Ibintu atari kubona bikurya nta kintu mwazamuvugana, ari mu bantu batumye nkora cyane. Uti kubera izihe mpamvu, hari igihe nageraga bati ibi bintu bya YouTube rwose byo kuzundiraho ngo bagukubise. Ndabizi ko n'ubu hari ushobora kwicara akagukubita, ariko twaragendanye aranyemerera, yemera umuhamagaro wanjye, abana nanjye. None najyaga fata amafaranga, n'ubu kandi ndacyafata kuko nibirakura ngo bigere ahantu byadutunga byatugabura nk'umuryango, nkafata amafaranga y'umuryango bari kurarira nkaba ndayiruka. Ati amafaranga urayajyanye, n'indayajyanye atakose wowe nkawe koko, kandi ukumva si ukuri. Ariko Imana ishimwe yarihanganye, hari uwo ushobora kuyatwara wagaruka ugasanga yazinze yagiye. Ni ukuri Imana imuha umugisha. Abantu bose bamfashe gusenga, bansengeye, abashyigikiye. Hari n'umuntu ushobora kubati Roba wavuze abantu uranyibagirwa, n'imbaraga zanjye nashyizeho kandi aba ari byo. Hari nk'umugabo witwa Papa Kayira Samuel, uramuzi perezida wa Gape, n'ubu turacyari inshuti na Christophe. Aka karabo nabona kankabahe, uti Papa Kayira ukamuhereye iki? Papa Kayira yanije mikorofone yapfuye, noneho nkajya mfata telefone nari mfite nkashyiraho mikoro abantu kugira ngo babone ko ari kamera. Noneho impamvu mushimiye ni iyihe? Hakaba abandi bantu buriya nubona abantu bakurwanya bajye baguha imbaraga zo gukora. Hazamo umugabo umwe arampagurukira atarekoroba ati ntago z'ubwenzi korobwe, ati ubwo yayimaye bari kumwe, ati ubwo rero muzi ngo irangwa ni kamera, ati niki mikorofone cyapfuye, turamuhunga ubwenzi korobwe buzamuta ku gasi, sibyo? Uwo nawe yatumye nkora, Imana imuha umugisha, nawe ururabo ndarumuhaye. Sinzi n'uri kunyumva neza. Abantu mwese mwamfashije ni ukuri mwarakoze, Imana imuha umugisha. Hanyuma ni ikimenyetso kigaragaza ko n'aha ngaha tuzaharenga tugakomeza tukagira gutyo tukagenda, ariko mumbe hafi, basabye imbaraga ebyiri, mumbe hafi tugumane. Tugumane niba mwasabonye
ndabizi ko iki Imana izankoresha no kubabwiriza ubutumwa bwiza. Yesu agiye kugaruka ariko tuzakora umurimo wacu. Mujye mwicara muvuga atari ko ka sharing mena bagenzi banje bumva ubutumwa bwiza sibyo mbabwije ukuri ishora kubona thumbnail nashyize ukabona titre kuko nibyo abantu bakuba bashaka gukunda ngo barebe ariko mu kuri kw'Imana isumba byose sinakigera magarara ngo nkore ikiganiro kitarimo imbaraga zivuga ubutumwa mugambi bw'Imana niyo nakiriye umuntu nkumva buri ibiganiro byinshi nashyiraho kandi namutegeye namuhaye tike namutegeye akaza akavuga nacenshura nkumva ibintu yavuze nkumva ari guhamagara abantu ahubwo kujya kuri Satani ibyo bintu ntago mbishye buri ibiganiro muzajya mubona n'ibiganiro byinshi rimwe na rimwe nkaba nakire ku mwuka w'Imana akambwira ngo nimbikureho mwongera nkagira gute nkabikuraho mw'abantu twagumanye abantu twagiye tugenda n'urugendo ba Josephine abantu bamaye ikiganiro umuntu wese uzi ko yamaye ikiganiro kuri Yada Imana umuntu wese uzi ko amaye ikiganiro kuri Yada Imana imumugisha hari abandi bantu badusengera tutabizi n'ukuri hari abantu badusengera tutabizi umuntu wese uzi ko azirikana agafata umwanya wo kusengera Imana imumugisha n'urugendo rwari rukomeye nahuyemo na byinshi amadepense ibibazo bigeragezo ariko Imana ibana nanjye rero ejo bundi narabyujuje ndavuga ati pastor uzaze twicare tuganire tuganire tubwire abantu tubashimire n'ukuri Imana ibamugisha mwarakoze numvaga nshaka kubaha ururabo kandi buda iyo umuntu ariho akihumeka ukavuga ati nguhaye ururabo nshobora kutaguha amafaranga ariko nkakubwirira ijambo ry'ururabo nkakubwira ati ndagukunda Imana iguhe umugisha ururabo reka mvuga kandi kandi ngiye kuvuga mbabaye hari abandi bantu batabarutse ntari kubona ukuntu mpa ururabo umuntu witwa Giselle Precious yari inshuti yanjye ikomeye sibyo ikomeye iyo ngeze hano mba numva narira yari inshuti niba hari umuntu w'inshuti yanjye ikomeye ibaho ni Precious naramukundaga pe buryo umuntu ni umwuka na wari kunyumva ibi bintu ngiye kuvuga abantu bashobora kuba umuntu ni umwuka nasinziriye mujye mwitonda aha nasinziriye n'umuryango we n'umwana we n'umugabo we ururabo n'urwabo pe pasteur te wajane ubona ko YouTube abagaburira n'ubu batagihumeka famiye ye ururabo nabo n'urwabo mukomere mu ntambara si yahura nazo mubigerageza byinshi bigiye bitandukanye ahura nabyo byonse ururabo n'urwabo kabiri ndarugaruye umuntu wese ujye ungirira ishyari unyanga nawe ndarumuhaye ejo bundi ari umushuti wanjye witwa Irene se umuzi yaravuze ngo ntabwo njye nzakunda umuntu utankunda ngo umusaraba Yesu nazawunkorera ariko bakiriho Yada ikure igere ku 100,000 yego tuzasenga kwakira igihembo bari kuba babishate twabyakira aba bandi 10,000 buri muntu wese wasaboni yabishatse bwacya mu kwezi kumwe twabigezeho kuko niba turi abantu 10,000 tubare 5 wenda sibyo kuko hari ababwa telefoni hari abiga abantu 5,000 buri wese ajya afata akavuga ati ngiye gushaka abantu icumi byaba ari 50,000 uwo mwanya tubonye ako kanya buri muntu wese avuze ati ngiye kwiha peni kandi ushatse twanabikora izi kampeni yoroshye kuba ati mbo niba wumvisha iki kiganiro ukaba ugisoje tukaba tugisoreje ni nawe turi gusoza turi kuzana umusozo ukaba uzi ko wakoze subscribe kuri Yada uzafate wihe peni zo gushaka abantu 10 bakora subscribe umuntu uhura n'umuntu afite telefone ukore subscribe tubona igihembo cy'100,000 natwe tugaruke dushimira muri komantari muzajya twandikira ngo ati ngiye abantu 10 nabashatse ni ibintu byoroshye Imana iguhe umugisha kandi umumaro wacu ni ukuvuga ubutumwa bwiza yego amen.